Well, nk'ibisanzwe igihe TV dukunda kuganiriza abantu batandukanye bakatuganira ku buzima busanzwe ku kazi kabo ka buri munsi cyane cyane n'ab'ibyamamare tubageramo. Uyu munsi rero dufite umutumirwa ni Social Mula, umwe mu bahanzi bakomeye hano mu njyana ya R&B ukora Afrobeat. Ariko noneho by'umwihariko mw'iminsi arimo aravugwa cyane kubera ko yatoranyijwe mu bahanzi icumi bazahatana muri Prix Découverte. Nasanze ari wowe nyine nubwo najyaga mitesha. Social, umeze gute? Meze neza cyane. Ugiye guhagarara igihugu muri Prix Découverte, si ryo rushanwa rya mbere ubundi uhagarayemo igihugu? Yeah, ni ryo kabisa. Wow, ni ibintu byiza cyane. Tuganirize ku rugendo rwe rwo kujya kwiyandikisha. Ninde muntu wagukanguriye kwiyandikisha in fact? Navuga ko ubundi ingufu za mbere nazitewe n'umuvandimwe Ivan Bravan wabashije gutsindira kiriya gihembo, ariko mu by'ukuri akaba atari ntago cyari igihembo cyari kizwi cyane mu Rwanda nk'uko tuzi ibindi bihembo yaba za Frima cyangwa izindi awards zitangwa mu rwego rwa Afurika cyangwa East Africa, ahubwo twabimenye kiriya gihe ubwo yamamazaga ko yabashije kuboneka mu bafinaliste nawe icumi nk'uko bimeze uyu munsi kuri njyewe. Twumva ko ni ikintu cyiza, ku bw'amahirwe aratorwa aratsinda. So byanteye ingufu, ariko nanjye singe bizana icyo gitekerezo. Hari umuntu umwe w'inshuti wenda ntifuje kuvuga amazina yarambwiye ati barimo kwiyandikisha, ushobora kuaplayinga nawe ukaba wajya muri iriya rushanwa. Mbikora nko kuvuga niba wendereka niyameze ndebe birashoboka se kwa. Icyo gihe arambwira ati ubaze umuvandimwe witwa Ben Kayiranga aragufasha. Bikubitana n'uko Ben Kayiranga ari umuvandimwe wanjye, ari inshuti yanjye, byoroha gutyo. Steps zose twagiye dukurikizaho ngenda ntambuka kugeza uyu munsi. Iyo ugiye kwitabira irushanwa nka ririya hari ibyo uba expecting, ariko hari na challenge ubona ushobora guhura nazo. Urimo kwiyandikisha nta wagera ukavuga utakwi ibintu waba bihagaritse ko mbona ngize mu ubwoba mukuntu? Ambo, kubera ko bakoresha email wowe urandika. So iyo bagusubije neza rero urishima ukumva ko icyo wakoze bagihaye agaciro. So navuga ko twagiye dusubizanya gutyo ku ma email batanga kuri iyo website yabo, bagiye bampa ibisubizo byiza buri gihe, bambwira ati dukeneye ibi noneho uzuza ibi n'ibi, uzuza ibi n'ibi, nanone nkaba nsinzi icyo cyiciro uzuza ibi n'ibi, dukeneye ibi n'ibi. Watangiye kwiyandikisha ryane? Ndumva hashize amezi abiri. Amezi abiri n'igice gutya atatu. Wamenye ryari ko bagutoranyije? Officially byabaye ejo umunsi washize, ariko hashize iminsi nanone nk'icyumweru gutyo n'igice bampamagaye bambwira ko mpagaze neza mu rutonde rw'abashobora kuzagaragara muri Lady Finalist. Bakubwiye ko bagendeye kuki kugira ngo noneho batoranye? Hari ibintu bimwe na bimwe bakubwiye bati ibi ngibi nibyo twagendeyeho? Ntabyo bagendeyeho navuga ko na precisa, ariko wenda icyo bagendeyeho ni itara z'Abanyafurika bakavuga ati tuzashaka kuzamura impano zikagira urwego zigeraho kurusha uko ubari. Ikindi wenda navuga ni uko hari indirimbo yanjye batoranyije mu zanjye cyane bagendeyeho yitwa Mavi, gusa bagiye kuko bakwaka indirimbo zigeze nko ku 18 gutyo ukajya ugenda ubaho ama MP3 muri iyo application nyine baguha. So navuga ko ntabwo byari bigoye cyane. Mavi niyo yagufashije? Usibye Mavi izindi watanze ni izihe? Natanze indirimbo zigeze muri 6-7, harimo Kundunduro, Amahitamo, Muturanyi, Superstar, Humura, Warakoze, Ndiho. Izo ni indirimbo zose nagiye ntanga ariko bazidusabye. Guhemukirwa nzi uko biryana abo nabonye bahitamo ebyiri ahari zizakomeza mu irushanwa, niko byagenze? Ambo bafite uburyo babikurikiza kundi, ariko kuko bagiye bazitwaka mu byiciro bitandukanye ntabwo bamenye 100% icyo bagendera. Ubwo Mavi niyo wavivuye? Ya, niyo bakurikije cyane kuko no ugiye no ku rukuta rwawe rwa Instagram wabibona. Ivan Bravan yatsindiye iki gihembo, ukimara kumenya ko uri mu icumi barimo guhatanira iki gihembo, mwigeze muganira? Ntabwo turabasha kuganira, ariko ndabiteganya vuba. Ndifuza kuba hari inama namugisha runaka. Ya, kuko nawe buri hari inzira yaciyemo azi neza, ashobora kungira inama akavuga ati try this.
Wigeze ukurikirana umwaka ushize ubwo yari muri compé donc ubwo yabitangiraga atsinze kugeza ubwo yakoze biriya bitaramo warabikurikiranye ku buryo wari ufite amatsiko yo kumenya abaye nge umwaka uta nta nubwo natekerezaga ko nge najyamo eh ubwiye ko kwiyandikisha byabaye nk'ibintu bintunguye ariko birantusha numva ko nange bishoboka ya so nabikurikiye kuva yaba nomine kuva yatsinda nabibonaga ku mbuga nkoranyambaga n'amashusho yakoze yose nabibonaga ku binyamakuru byacu so navuga ko nabikurikiye byose nibihe bintu wakunzemo uvuga uti na aka kantu naka ngaka nange wama bikazangirirwaho bo ikintu nakunzemo nta nubwo ari kimwe gusa ni byose harimo icyo gihembo harimo kuba wakora show mu bihugu bitandukanye kireka abafana bawe utari ufite ubushobozi bwo kwegera cyangwa se nabo ngo babe bakwiyoganiza bagutumire mpamya ko ari intambwe nziza umuhanzi wese yatera bikamushimisha ikindi ni connection bitewe n'abantu muhuriramo yaba bategura icyo gihembo yaba izindi connection baguha bitewe nabo bakorana ndakeka ari ikintu kinini bishobora kuba byafasha umuntu okay ukurikije ikirushanwa risaba niye uvuga uti ahangaha mpafite impungenge cyase niho mfite imbaraga nkeya cyo bucaka kongeramo imbaraga mu gihe gito usigaranye irushanwa rikomeje nta mbaraga nke numva naba mfite kuko ni ibintu by'agaciro deja kuba natoranywamo mu bantu ba applyinze ndakeka ko atari njye mu Rwanda we njye nyine wa applyinze hari abanduzi ntabwo nzi ariko nabimenyeho ko hari abagerageje okay ntibagirewe amahirwe kuko ntaga ari njye muntu wabuze iyo dirugiye eh so navuga ko mba nta bintu byinshi navuga bakoresha igifaransa cyane cyane uko nabibonye kuko na radio ni y'abafaransa of course ntago igifaransa kizakubera inzitizi oya ntago cyambera inzitizi kuko nyeka ko nubwo yaba inzitizi ntago ari cyo kintu bagendeyeho batunamina mbo ntago nzi France byatari ariko tarayange yatuma abafaransa bayikunda tarayawe yatuma bumva n'ikinyarwanda wow ni ibintu byiza cyane hanyuma irushanwa ryaratangiye ubu ngubu bari muri process zo gutora ndakeka kugutora ni gute ugira uko ubibwira abakunzi ba muzika nyarwanda gutora ni website batoreraho yabo www akadomo prix découverte bifatanye akadomo.com cyangwa se www.prixdécouverte.com okay noneho iyo ugiye ho icyo gihe uhita ubona liste y'abahanzi kandi ukanda ku ijambo riri prix découverte mu ijambo ry'umutuku icyo gihe tubona noneho urutonde rw'abahanzi naho utorera byanditseho okay watangiye kumenyera www ni ibintu bigoranye cyane utangiye kwimenyereza igifaransa ndakeka ubu ni za bonjour na za bonapone une ensemble sosho nago marushanwa ari buze kubangamira umuziki wawe kuko uko biri kose ari gahunda wari ufite muri uyu mwaka ya muzika kuba hajemo ikintu nk'iki ngiki bishobora kuje na gahunda wari ufite ya muzika y'uyu mwaka nta kintu na gito byayije naho kubera ko ukuntu bikoze ntago byambuza gukora ibindi nsanzwe nkora usibye wenda kubyitaho nkibutsa abantu kunshyigikira ariko nta hantu bibangamiye na gatoya wenda ngize amahirwe nkazatsinda icyo gihe mu gihe naba ndi gukora izo show ubwo naba ntari hano cyane ariko mu gihe gitoya nkuko n'ubundi nshobora gukimara ntari gukora n'amarushanwa menshi witabiriye of course ntabwo ari ryo rya mbere ririya ukurikije aho uri noneho warebye abo muhanganye sinzi niba wagize umwanya wo kubanariza nacyo urakimbwira urabona ufite amahirwe wowe wicaye wihaye amahirwe ya mfite amahirwe nkuko buri wese uri hariya yafite mfite amahirwe cyane ijana ku ijana twese dufite amahirwe ijana ku ijana ariko njye nyafite cyane kuko mfite abantu benshi nizeye ko banshyigikiye well ni ibintu byiza uraza gukoresha icyo ariya mafaranga uramo uko yatsindiye hari abantu batsindiye amafaranga mu muziki ugasanga bagiye kubaka inzu abandi baguze amamodoka bagize gute uraza kuyashora mu muziki cyangwa nawe urahita utangira business ku ruhande tumubaho neza mbo ntago amafaranga ari cyo kintu numva ndi kureba icyo nkeneye ni imbaraga z'iyo connection kurushaho kuko nkeka ko igihembo batanga ni nk'ishimwe ahubwo connection hakora wenda ishobora kugufasha imbere niyo nini kurusha amafaranga so ndahamya ko icyo gihembo kizamfasha muri kariyeri yanjye ariko gifashe n'abandi bagenzi banjye ariko by'umwihariko igihe kirambye kiri imbere bitewe n'iyo connection dusoza
hari ikibazo cy'amatsi confite ubwo babitangazaga ntekereza ko ari nabwo madamu yamenye ko watsinze winjiye mu 10 nake ka jambo yakubwiye akibimenya cyane bara nabimenye mbere akibimenya yakubwiye ngo iki eh ambo yabimenye wasanga waramuhamagaye yabimenye gute seri wange se ambo ibyo byamushimishije nkuko nange byanshimishije yasa kubwiye ati kongzibe ya nuko yakubwiye kongzibe harejo cyangwa nawe ukibimenya mbere wahise ubimubwira ejo nibwo byabaye official nyine byagiye hanze ubundi mbere nari nabanje kubiceceka kubera ko batari bagasohora urutonde neza ngo bigaragare ariko ejo nibwo babyemeje neza mbona kubigaragaza niwe wabimubwiye oya yabibonye yabibonye mbere eh yabibonye babyanditse arangije ati kongzibe sasha amo imyiteguro myiza komeza ukangurira abafana bawe kugutora of course kira gihembo kirakeneye bwa kabiri kigarukano barabizi ko abanyarwanda baratsinda nago batsindwa bade natwe tukifurije amahirwe masa murakoze cyane kandi nange ndishimye kubwiye umwanya mu mpaye ngombe na garagaza icyo gikorwa ndimo okay dusoza ubutumwa bugenera abakunzi bawe ubutumwa naba hano uko music nyarwanda imaze gutera imbere abahanzi nyarwanda barifuza kugera kure bayifashijwemo namwe abakunzi bacu ya natwe courage zirahari so nabasaba gukomeza kudushyigikira muri rusange kugira ngo natwe tube nk'abandi bahanzi bakomeye ku rwego rwa Afurika ndetse no ku isi yose birashoboka kubera ko dufite igihugu cyiza dufite ubuyobozi bwiza bushobora kudufavoriza kugera kuri ibyo bintu ya abafana banjye bo ndabakunda by'umwihariko Imana ibarinde cyane nabo bagukunde bagutore then tuzabibona niba bagukunda niba gutora tuzamenya ko bagukunda ya okay wakoze cyane social media